Yagiye nganya n'inka adahari. Ashobora Hari ingingo ararutwa n'uriya. Agatsindwa n'izindi, ariko APR. Hari ingingo ararutwa n'uri, hari ingingo ararutwa n'uriya wariye bine. Uriya yariye bine akanyakanya, hari ingingo azajya bitandatu. Oya. Hari ingingo azajya bitandatu. Na APR ifite ubwo bushobozi tubona igwirirana imbere ya Muhanga. Ifite Igwirirana kandi ari Pasika bayihaye, ari kiriya bayigeneye. Are. Bayigeneye igitego kimwe. Muhanga iri ku mwanya wa nyuma, ntabwo umurwayi wamuhuhura. Mwanze kwihuha. APR yanze guhuhura. Muhanga iri ku mwanya wa nyuma, urumva yisunika umusinzi, usunika gake. Uravuze ngo Umuhanga ni umusinzi? Usunika gake. Kipe n'ubundi yageze aho igera, urumva rero gusunika ukayiroha wapi. Ese tugaruke ku mukeba, mwese ko muri kumwiha muvuga ngo nta kirimo, muri sure neza ko ekipe ya Rayon Sport imaze kubona amafaranga muzayikura imbere? Kubona amafaranga kwa Rayon nibwo mwiryane wa mbere muri Rayon. Kubona ni Rayon Sport buri ikizi idafite amafaranga nibwo byakunda. Iyo ifite amafaranga nibwo perezida biyongera bakaba 12. Oya. Ukajya kubona hajemo umwiryane. Ahubwo icyiza cya Rayon, buri idafite amafaranga iba imeze neza. Iri kugwirirana niho muba muyishaka? Nibwo iba imeze neza. Iyo amafaranga yajemo aba ari ikibazo. Muyifuriza kubaho umwanzi ashaka. Hoye, ahubwo kubona amafaranga ifite nibwo iba ibayeho neza. Iyo iyabonye. Ubu we wakinisha umuntu utishyuwe neza akaba aribwo atanga umusaruro? Cyangwa nawe uri kwirengagiza ko nyine ubwo amaze kubona umusaruro bitazakorohera? Rayon Sport rega ntabwo bintereka. Njye ndi guhatana n'iriya kipe muri Sudani. Izi saha Rayon Sport amanota nyirusha, niyo yakina imikino itatu ntari gukina niyanjye imbere. Gusa iyo kipe urumva nahatana nayo gute? Ubishingira kuki ko bibaye amahire ku bareyo ikaba intsinzi byaba bihagije, byaba ari nko gutwara igikombe? Rayon Sport kutsinzi ye? Itsinze APR. Rayon Sport itsinze APR? Yego, kuko yo n'ubundi amanota yamaze kuyatakaza, ariko ibatsinze yaba ari motivation nk'uko na Man City iba iri inyuma ya Arsenal ariko yamaze kuyisiga. Turi kuvuga ku mukino uzabahuza. Rayon Sport gutsinda APR ni ibintu bidashoboka, ni ibintu Bishobotse? kandi bidakunda, kuko tumaze gukina imikino itatu yikurikiranye Rayon Sport idatsinda. Uri kumva rero umukino wa kane gusa Rayon Sport bwo mu bitekerezo iba yararangije kudutsinda, kuko ubizi isaha umubajije umureye arakubwira ati tuzabatsinda, ariko match yarangiye iyo ntiyabigusubiriramo. Noneho rero ikibazo cya nyuma dusoza, mushingira kuki muvuga ko ekipe ya Rayon Sport muzongera kuyibasira nk'uko bwa mbere byagenze cyangwa imikino ishize byagenze, cyane ko tumaze kubona ko yiyoruganije bitandukanye n'uko yari isanzwe? Ikintu nshingiraho ni uko nakubwiye yuko uwagutsinze uwayitsinze naho yagiye. Noneho izi saha uwo twatsinze bine, nibyo nakubwiye ngo uwo twatsinze bine niwe wari ukomeye kurenza uwo bazanye. Nakubwiye ngo bizaba bitandatu noneho. Ariko bavuga ko ngo hari ingingo ashobora APR kurenza abandi batoza bose baciye muri leta. Ibyo ntabwo babigutera? Ni mu magambo, ariko kubera ko izi saha ari muri Kiyovu twaramutsinze tunganya nawe rimwe, ubwo ashobora APR twamukuyeho ane adukuraho rimwe. Ukunda APR? Nkafana Muhanga. Uyu mumotari yaducanye. Ubwo ibyo bintu wabisobanura ute? Ntabwo uri kubyumva se wowe? Sobanukirwa. Ukunda APR? Nkafana Muhanga. Okay, noneho rero ni iki gifite imbaraga muri ibyo, nyuma y'uko nyine zari zahuye, ni iki Ni cyatumye urukundo. ikindi? Ni urukundo. Ni urukundo. Aha. Ubwo niba ari urukundo rero bivuze ngo uri mu gahinda? Kandi ndi mu rukundo, ndi mu gahinda, ndi mu rukundo. Ariyo wari wavuze ngo ukunda? Nkunda APR nkafana Muhanga. Muhanga niyo mu rugo. Turabisengura gute? Nyuma rero y'uko Muhanga itsinzwe, wowe mu mubiri wawe uri kubyiyumvamo? Ndi mu byishimo. Yego. Ndi mu byishimo Kubera by'urukundo, mu byishimo by'urukundo. Kubera Kuko nkunda None se, APR. okay, Kuko reka nkunda tubijyane APR. mu buzima busanzwe. Ubwo uravuze ngo umugore wawe ni APR, inshoreke yawe ni Muhanga. Muhanga. Urumva APR yo, APR ku mutima ndayikunda cyane, Muhanga ndayifana. Bivuze ngo ubwo ni inshoreke? Muhanga nyifana iyo yatsinze. Muhanga uyifana yatsinze. Muhanga mu gifana yatsinze. APR ko yatsinze. Muhanga yatsinze nk'andi makipe, ndayifana. Ariko ubwo APR yo, noneho APR yo ndayikunda. Noneho APR yatsinze. APR yatsinze ni ibyishimo byongera mu bindi. Noneho rero, nyuma y'iyi ntsinzi muri kwiyumva mute, cyane ko umukeba yatakaje? Mukeba ni uwo? Rayon Sport. Mukeba ni ziriya zo muri Sudani harahira, niyo turi gukubana nayo. Rayon Sport yo ubizi isaha ikipe iri gutsindwa iri kunganya na Gicumbi, bakabyegeka kuri Kiyovu, Kiyovu itari ihari. Uri kumva ibyo ni ibibazo. Rayon Sport yo ntabwo ari umukeba wa APR. Uravuze ngo mwayikuye mu bakeba, ntabwo? Ntabwo irimo. Oya. Rayon Sport iri mu myanya aho ngaho inyuma, iri kumwe na za Kiyovu na za Polisi ziri gutsindwa n'Amagaju. Ariko mote nawe. APR yo iri ku wundi mwanya, iri ku rundi rwego. Mote nawe wagira ngo Mwazihurira ikabacapa. Icyo iyihe? Rayon Sport. Icapa iyihe? APR ubwo bushobozi ntabwo ifite. Nk'ubu. Ubwo bushobozi bwo gucapa APR ntabwo ifite rero. Nk'ubu ushatse kuvuga. Ushingira ku kirere uvuga ko ntabwo ifite? Ubwo duheruka gukina mu mikino itatu, yariyemo ibitego 9. Ariko rero yagaruye hari ingingo, kandi niwe uheruka kubatsinda. Si bamwirukanye se? Ariko mu mikino yatambutse hari Rayon ingingo. Sport izi saha Yabatsindiye i Huye kabiri. Rayon Sport izi saha imeze nka kwa kundi uvuga ngo ngiye kwirukana umugore w'uguni gufa nzana urimo irabungura. Rayon Sport yirukanye umutoza unganya na za Musanze muri iriya ntabire, muri iriya ntabire y'i Musanze yirukanye umutoza wa Kanyakanyaga. Ntabire kandi. Ni intabire y'i Musanze, cya kibuga urakizi. Intabire ntabwo. None bazanye hari ingingo anganya na Gicumbi hano kuri tapi. Uri kumva Rayon Sport yirukanye umutoza, yirukanye umugore w'uguni gufa izana urimo irabungura. Ndetse kuvuga ko Bruno Ferry ari we wari mwiza kuri hari ingingo. Kurenza hari ingingo, kuko hari ingingo si ubwa mbere agiye muri Rayon, agenda avamo yongera agaruka. Hari ingingo we buriya urabona nawe ejo si watoza iriya kipe, yayitoje ari mu bafana, ari kuri phone, match biranga. None urabona muzatsinda Rayon kuri tariki 2? Rayon ni Munezero, mbaza ngo Munezero muzayitsinda si bine, si ryari ibindi mu mikino itatu yariye ibitego 9. Hari ingingo ko bagora. Kandi hari ingingo yatangiye yanganye, hari ingingo. Ngo uyibonye gute? TV yanyu yitwa ngo iki? EDR TV. EDL TV. Sasa je banyita Izayi guturuka Online Fan Club. Umuntu ukuriye ingoma muri APR no mu ikipe y'igihugu Amavubi. Ariko Amavubi ejo ndi waratubonye. Ndagokomana nyagasi. Eh la la la, ndakajya inkumi y'isake. Twaratsinze. Sasa reka twivuge kuri match y'uyu Kuri munsi. iyi match. Ye, kuri iyi match. Dufite amanota 3. Gukubita rwose abakinnyi 10 mu gice cya kabiri. Kandi dutsinze. Yego. Kandi abantu mutize murarushye, ntidufite atatu yonyine kujya ubeho tunayogubita abantu kandi utahanye atatu. Ni izina ry'Imana, ndakarya inkumi y'isake, ndagasinzira ndyamye. Atatu turatahanye. Twebwe nk'abafana ba APR ntabwo turi mu mubare w'ibitego pe, cyangwa ntabwo twitaye ku ikipe zicuncumuka cyangwa se ngo zishake igikombe. Ni atatu, urumva nkatwe APR ducyuye amanota 3, turashaka igikombe. Sasa rero dore ukuntu ibintu bimeze. Njye nk'umufana ukuriye abafana bari aba bashyushyarugamba dukoma ingoma, twebwe tuba turi mu muziki, ariko turi mu muziki tureba mu kibuga ese byagenze bite. Amanota 3 turayacyuye, igikombe turagifite. Abayobozi bacu baratubwira ati mujye mugira discipline, twebwe nawe mutandukane n'aba Rayon, yego ntimuzane ibintu rwa serere. Niba hari abapolisi bari hano bashinzwe umutekano, mwibahutaza. Kandi niko twabikoze pe, atatu turayacyuye. Ariko ngo AS Muhanga irabarushije mu gice cya kabiri. Ese Kandi ari abakinnyi 10. Nshuti yanjye, ko wize, ko wakora hari ikigo hariya njya nkorera hariya bita statistique kibarurishamibare. Ubu urebye yaturushije koko, ducyuye atatu. Ese ku ikipe yaturushije kuri table atatu barayaha Muhanga cyangwa barayaha APR? Na APR. Urakoze cyane. Yaturushije ati sekwa. Nyuma y'uko rero umukeba wanganyije, Ego. Iyi ntsinzi irabafasha iki nk'abafana ba APR? Ni ugutwara igikombe. Abareyo bari aho ngaho. Oh, bagiye kwinyigiriza ngo hari ingingo, ngo FERWAFA ngo yamuhagaritse, ngo niyo mpamvu twatsi. Ubwo babonye uwo babyegeka he, ariko siko bimeze. Hari ingingo ajya mu kibuga ni rutahizamu. Njye nibyo njya mbabwira, ikipe ya APR ishobora kubareka igasaguringa bagakina, ariko ku munota wa nyuma aba ari nk'intare iryana. Urumva abayobozi bacu batubwira ati icya mbere ni igikombe, nubwo mwajya gute mugomba gutwara igikombe, nicyo twaremewe. Ubundi igikombe tugomba kugitwara tutitaye kuri baba byabarewe by'iki, nuko duteye twebwe, yego. Ariko ngo imikino ya Barafinda ngo yasubiye inyuma. Ariko Barafinda afite umuntu umusimbura. Twe muri APR nta mukinnyi kamara, dufite abakinnyi benshi, ari Barafinda, ari undi wundi, ari Kiwanuka, ari uyu mugande wundi, nyibutsa hajya bamwita ngo iki, Seki, oya, no, Omedi, Seki, Omedi. Twebwe rero muri APR niyo mpamvu ku mwanya bashyira umuntu urenze umwe, niyo mpamvu rero tugomba kuba turi chambrier, yes. Okay, ijambo rya nyuma rero, nk'abakunzi ba APR, ni iki wabatangariza? Uyu munsi twabonye batari benshi nk'uko bari basanzwe. Icya mbere nakubwira abafana ba APR, uyu munsi ni kuri Pasika, hari abantu nk'ubu ngubu ugiye Weekend rwose ntabwo. Yego, ari muri weekend. Ubu tuvugana, ni izina ry'Imana ndarahiye, navuye ahantu mu kirori, nkanjye ushinzwe ibikoresho bavuga ati byanze bikunze uboneke, dufite abantu bagize babatirishije abana, baravuga ati boneka. Ariko icyatumye abafana ba APR baba bakeya, twagize abantu benshi bakoresheje ibirori kuri Pasika, ariko bambwiye ati wowe boneka byanze bikunze, ndaboneka, ariko wumve ko twagize ibirori ariyo mpamvu, yes sir. Ndagushimiye cyane. Urakoze, Imana iguhe umugisha. Afurika n'i Burayi banyita Omar Club Giant, nturuka hakurya i Bombogo. Byaba ari iminsi y'akazi, yaba atari iminsi y'akazi, fata ibihe byanjye, nkunda umupira, niyo ntaba ntari ku kibuga ariko mba nkukurikira, no hanze y'ikibuga mba mpari, ariko cyane cyane nkunda tapis vert. Iyi match uyibonye ite? Njyewe iyi match nkurikije uko nayibonye, APR FC physique iri hejuru cyane, ariko dufite ikibazo mu mitoreze pe. Ikigaragara cyo APR FC ntabwo ikibazo ari abakinnyi, ikibazo kigaragara pe, APR FC ufite umutozo uri ku rwego rutari urwawo pe. Gusa ntabwo suzuguye ubuyobozi bwamuzanye, ni umutoza pe, turamwubaha, nkunda serivisi atanga. Nubwo utasuzugura umubyeyi wakubyaye, nk'uko nabyara umwana akavuga ati ko nabyaye na Kajoriti, ntabwo yavuga ngo aje kuwusuzugura ngo kuko namubyaye. Ni urugero nguhaye natangaga, ariko icyo nshaka kuvuga, ntabwo biragoranye kubona ikipe nka Muhanga ihabwa umutuku. Twatsinze igitego mu gice cya mbere tuyirusha, umutoza tactique ze ntabone ko akwiye gusimbuza ikipe ubwayo, tukarwana no kuyidomina ngo turangije 90 tuyibonyemo atatu. Icyo nendaga kukubaza, nkavuga se gute ikipe y'abakinnyi 10 mwananiwe kuyongeramo ikindi gitego? Ikipe y'abafana 10 rero, icyatuye Y'abakinnyi 10. Y'abakinnyi 10, ikipe y'abakinnyi 10 ntago ari ikibazo cyo kuba tutayongeyemo igitego, ahubwo ni ubwoba bw'umutoza. We yakoze tactique ze kugira atatakaza akazi. We ni ukuvuga ngo yavuze ngo reka ndefande mbone atatu, kandi koko atatu niyo yari ingenzi, yari akenewe pe, nubwo Ikipe ni iya nyuma, barajya kuyibabaza. Ubu ariko n'ubundi Muhanga ni ikipe yamanutse, ariko dukurikije urwego ntabwo twaba nk'ikipe zimwe ziri mu makontineri mu mibu gusa, cyane ko cyane turi mu gihe cy'itumba, babongera supanete. Ndagushimiye cyane. Babongera supanete. Muhanga turayibabariye. Rayon Sports nyisaba ya supanete.